yarageze yeah. Ati nimutabaze muhamagare cyane wenda zabuno bageze no kwabeke bagurira nuko kubye bisanzwe nubone ngo bagiye gutambira ibyo mana byabo bahitamagura ngo bahishwanya ngo ritamagura bikoza hakurya gicariro bikoza hino basubiraho bari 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 karakase turabashoje none abadukurike kuri mareka wundi amahoro y'Imana abane nawe ntabwo rero nkuko mubibona ndi njyenyine aha ngaha ndi kumwe na Thomas irumva Thomas tugaye ikaze urakoze Steve urakoze cyane Thomas rero nk'ibisanzwe abadukurikiye tumaze iminsi twiga ku kiganiro kigenda kigaruka kigenda kisubiramo uyu munsi ari Thomas kitwa iki kiganiro kiganiro cyangwa se insanganyamatsiko ya iri team mbese koko natwe byadushobokera aha wibaze ese natwe koko byadushobokera nicyo kiganiro twatangiriye mu gihe cyashize twatangiye tuvuga ku muhanuzi cyangwa se ku mugaragu w'Imana wagendanye n'Imana imyaka igahita magana atatu yose adacumuye yabaye umutoni ku mwami Imana twasanze ko yamuhimbye kumwimurira hehe mu ijuru adapfuye adapfuye ibyo nibyo tugenda twibaza mbese kuko natwe muri ihe byacu byashoboka ko twagenda n'Imana intambwe ku yindi tutayihemukiye maze natwe twikundira ikaduhemba buri kimwe cyose gishoboka kandi cyatugirira akamaro twavuze ku muhanuzi Eliya yego Eliya kandi umusorone twacumbitse twacumbigira ngo uyu munsi twongere tumara abantu amatsiko Eliya byagenze gute Eliya ni muntu ki Eliya rero twasanze aho twagarukiye twasanze Eliya yarazamukanye n'abahanuzi ba Bayali ku musozi wa Karumeli tugiye kureba rero dusesengure kuri uwo musozi wa Karumeli habereye iki niki cyahabereye kandi ni uko kibyahabereye mbere ko twinjira mu kiganiro reka tumasa dushyire mu bw'Imana Data mwiza uruhoraho uriho kandi uzahoraho iteka ryose uhabwa icyohero kuko uriho nayo mpamvu natwe tugihumeka ni wowe dukesha ukubaho kose ni ukuri isi yose n'ibyuzuye nibyo uwiteka isi nabayibamo natwe turi abawe ngo tugenze uko ushaka turi abanyantege nyamara twabonye abanyantege nk'inkato bakwisunze babonye imbaraga izo mbaraga nizo tugusabye kugira ngo ubwo tugiye kwimbika muri iki kiganiro mbese koko natwe byadushobokera uduhe kuvumbura ibanga ryahishwe dushobora kwitwaza tukarigira akabando k'iminsi maze natwe tukajya mbere mu kwizera tugashika mu byizerwa bityo bidatinze tukazimana nawe ngo mitazahanga ngaho kawera natuyobore kuva mu itangira ry'iki kiganiro kugeza gisoje mu izina rya Yesu amen urakoze cyane Thomas reka dukomeze dushimira Imana nanone kuba tuyumuye kumuka bazima byonyine n'urukuru rwawe mu by'ukuri twasanze Eliya mu kiganiro twagize ubushize twasanze Eliya igihe yabwiraga habati aha nubwo amaze abahanuzi bose b'Imana bayivugira kuko baramaze nasige njyenyine rutope ntumwe ariko Imana ishobora no gukumureshya nkabasha gukora ibikomeye yego niyo mpamvu yamubwiye ati ngaho tegura ibimasa sibyo ubitegure amapfizi nurangiza tujye ku musozi wa hehe wa Karumeli rero hariya hari cyabiri hagati y'abahanuzi ba Bayali ndetse n'umuhanuzi w'Imana Eliya ari umwe rutoki yego sibyo ariko ijambo ry'Imana bavuga ngo nubwo waba uri wenyine zaba ndigenze uti ndi kumwe nawe kandi ijambo ry'Imana itubwira ko igihe cyose uhagaze mu mbaraga zayo imbaraga z'abamarayika cyangwa se ingabo z'abamarayika zaza gukikije byagaragaye igihe Elisa Gehazi yari yagize ubwoba abonye ingabo zibakikije maze Elisa warebaga mu buryo bw'umwuka ingabo z'Imana arangije yasanze umugabo adafite Imana muri we nta kwizera yari afite arangije abwira Imana ati Mana fungurira Gehazi amaso y'umwuka maze arebe ingabo z'abamarayika ziturinze uburyo zirusha ubwinshi bw'ingabo ziduteye urumva rero uzi Imana akamenya uburinzi bwa nta kintu na kimwe cyamutera ubwoba nubwo buri hagati y'abanzi benshi cyane wo kumeze guhagarara mu mbaraga z'Imana nibyo tujye kuva kuri Eliya rero Eliya ku musozi wa Karumeli
basa mebya bimasa yaravuze ati ni mebenshi sibyo ni mebenshi ngamu turanye kimasa mushaka cyangwa se mfizi mushaka ni murangiza mu bibake muzibage nyamanyama mukore igicano mushire mwirinde kandi muri mucana hari ko yabari bagabate abagabo arije banyu cha muri humye bagacana bagabati barazashaka zote za fungo arangiza yabwiye ati ni mwirinde nimucane munsi ya kera gicano maze muhamagara imana zawe kuko muri benshi mu banzi kandi muturanye mushaka maze imana ikabyinshi nyuma yaho barahamagaye ibyuka Tomas nko twavuze ubushize barahamagaye barahamagara bigeze igihe Eliya ababwira ati wenda hari imana zanyishora ko zazimutse cyangwa se ntizumva cyangwa se avuga byinshi bitandukanye arageze ati ni mutabaza muhamagare cyane wenda zabumva bagenda nuko abeke baguraga nuko mujye bisanzwe nubone ngo bagiye gutandira ibyo bigo mana byabo bahitamagura ngo bahishwanya ngo ritamagura bikoza hakurya bw'icariro bikoza hino basubiraho bari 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 karakase ariko maze ngo kuva mu gitondo kugira ku mago ya Eliya yarabitegera ati birashoboka ko imana zayo ntacyo zabamarira muri iki mumagari yanjye ati kandi nimunyegereza mu buyahanga afata mu buye 12 hari yo yabo yasobanura iki gituma ari ya mabuye rero yari nk'igishu cyane cyangwa se yarahagarariye imiryango 12 ya Isirayeli yabana baya yari mvugo shusho yee urumva rero aho ngaho aravuga akora amabuye 12 yubaka igicano yego arangije aravuga ati ntibigarukiye aho ngaho afata ya nyamaswa cyangwa se cya kimasa agicamo ibipande ashaka icyari cyane atubwira ngo rero mubone yuko imana yanjye ikomeye kandi ihamba ibirenze ibyo mwakoze mufate amazi menshi cyane amazi ambere nka peteroli nimurangiza musuke cyuzure gisendere mbereke aho imana ikomerera mbereke aho imana itandukanye na bayani bereke aho imana ishoborera byose maze barabikora tuma tubwire ko byagenze burya mugenzi wanjye Steve ijambo ry'imana niryo rigira riti mwituze n'umubyiringiro ngo nimo muzaherwa umugisha amen bariya bahanuzi baba yari baravuze cyane bararangurura bareke bagura baratabaza maze barasarara ariko imana zabo ntabwo zabashubije ariko nkuko twabibonye ntabwo uyu muhanuzi Eliya yasenze amasengesho menshi ahubwo mu gutuza kwe mu kwiringira imana ayihamagara azi ko reba umusubizi ako kanya y'amazi bashyize kuri cya gicaniro ntabwo yakibujije gukongorwa n'umuriro ariko ibaze nawe uramutse ufashe umuriro uri kwaka ukameramo amazi kandi ugakomeza ukaka yakareka ntabwo byashoboka rwo ituzima aho ituzima ariko noneho ibaze ufashe urugero ingwi ugiye gucana zanjye waminjagiraho amazi niyo waterera wenda n'agakombe gato kandi abandi bazanika bazanzaho mu maso none umenye ushizeho amazi kugira ngo uzicane ibaze icyo cyari kimenyetso simusiga yuko nashyiraho amazi ntayashyiraho imana yangira nsubiza haleluya amen ntabwo dukwiriye gutinya rero dukwiriye kumenya neza ko uko imana yasubije Eliya ku musozi Karumeli ari nako imana itazatererana intore zayo cyane rwose zitakira amangwa na bijo amen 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 ntabwo urugendo rwarangiriye aho barakomeje rwakomereje he rero nibyo rero twa tukuvuga nyuma yaho amaze kwerekana imbaraga y'imana ku musozi wa Karumeli ayo mani itandukaniye na bayari yego yabwiye babahanuzi ati ubwo mubonye gukomera kw'imana abwira abari bakurikiye Eliya bakundi bakuko yabigishije bati niba koko ari imana yo mu ijuru ishobora byose mukorera mu ngi nyuma niba gukorera bayari mu gihariye yego afata ba bandi rero bari bamukurikiye bazi imana ishobora byose bavuga ati muri abo bahanuzi bose bayari uko bangana ntihagire n'umwe wacika ukibaza ngo yarajye kubakorera iki
reka kujya mbere yo kujya ku musozi Karumeli barateze barateze no kuvuga iyo Eliya aza gutsinda bari kumufata bakamwica nawe rero mu gihe cyo hambere uragira cyangwa se ntego ntabwo asubizwaga inyuma ntibavuge ngo nisubiyeho birarangiye ntabwo byarangiye ni nko gushyiraho ikimenyetso cy'ubushishi cyangwa se kashe uri kumva noneho icyakurikiyeho yaravuze ati muze tujye ku kagezi arabamanura bose agenza ate abicisha inkota ariko bibaze kugira ngo umuntu umwe afate inkota yica abantu 450 ari wenyine nta muntu umufashije uwo muntu yari afite izihe mbaraga navuga ngo yari afite imbaraga z'imana ishobora byose ahari najya kumugereranya n'imbaraga Samusoni yari afite murya atanyaguje intare ntabwo ziriya mbaraga zari za Samusoni mu murongo oya ahubwo zari imbaraga z'ijuru yambaye Eliya nawe rero yari yambaye imbaraga y'Imana Imana rero yashoboye yakoze biriya binyuze muri Eliya kuko yumviraga Imana kandi yari yamaze kwishyira mu bwishingizi bw'Imana Imana iyo bikoze Imana imbaraga zayo iramubashisha gukora arabatemagura mama nyuma yaho rero ntabwo byarangiye bityo ahubwo byarakomeje maze aha Eliya amaze kwicisha abantu ziba Bayali yagiye ku musozi siko bimeze umusozi Karumeli ajya kuri yari yahitegeye wa musozi aho yari ari koko aragenda ajya hejuru arangije ngo ashire umutwe mu mavi cyangwa se mu birenge ategereje ko imvura yaba abwira aho bataha ariko ntabwo yabishyize aho ngaho gusa ngo yiturize oya yatabaje nde yatabaje Imana arahamagara kuko yari imaze igihe rero yahise abwira haba atahabu ngaho noneho urya kumva kuko imvura igenze gute imvura y'impango kandi igiye kugwa izo mbaraga ati kandi nurangiza ufate igare ryawe wereke muhira ntekereza ko twakivuzeho ahangaha ngo uko byagenze amaze kurya afata amagare kuko biba ati ndumva imvura ihinda nyaruka ifite gusanga he mu nzira ngo ariko icyatangaje ko twabivuze ni uko hawe yirukatse n'amafarashi cyangwa se n'amagare yagiye kugera ahagera asanga Eliya yamutanze ikindi burya aho hantu haratangaje cyane tekereza kugira ngo umuntu uri kugenda n'ikare ugenda n'amaguru amutangiye ni ikintu gitangaje cyane rwose burya iriya mvura ngo yari igiye kugwa ngo kandi bwari butangiye no kwira ni ukuvuga ngo Eliya yabaye nk'itara rigenda rimurikira aha aragenda rero agera imuhira aha winjira mu nzu yinjira mu nzu uzi amaze kwinjira mu nzu Eliya ngo ntabwo we yinjiye kwa Ahabu imbere ahubwo yafashe cya gishura cye yakundaga kwitera aba ari cyo amera nk'aho yapfunyapfunyisemo yiryamira aho ngaho ku irembo hanze ntabwo yari ayo mu nzu ariko na none ikintu gitangaje aha ngaha ni ukuvuga ngo Eliya akavuga ko yari yabaye nk'umuntu w'ikimenywa bose yari yamaze kuba ikirangirira yari amaze kwamamara muri Isirayeli ngo aha hantu yakoze umurimo woroheje kujya imbere y'ahawe akamuyobora kuko ahawe yari amaze kubona imbaraga Eliya yari afite Eliya yashoboraga kuvuga ati genda ahawe akagenda koko amazu yaje ariko Eliya akora ikintu cyo guca bugufi araganduka agenda rero umwami aramuyobora nubwo umwami yari yarateshutse inzira ariko Eliya yanamenye yuko umwami afite agaciro amujya imbere ibi bishushanya iki uruzi ko hari abantu bamara kuzamuka mu ntera niba hari umurimo yakoraga akawuva akawureka urugero rero umaze kuba nk'umukuru w'itorero ukaba utakwicara ku ntebe y'inyuma ukaza mu ntebe z'imbere ushakisha niyo haba huzuye amuntu akaguhagurukira dawe ukabona kwicara nawe se ukaba utaterura intebe wowe wayegeza imbere abashyitsi bayicare kuko wazamutse mu ntera
icyo cyabari ikibazo tumasa bira utsubira iho byabari ikibazo koreko niba urugero rwacu ari Yesu Kristo kandi yari imana yarasize icyubahiro mu ijuru akaza kwigira nkatwe akambara umubiri w'umunyacyaha kugira ngo acungure umunyacyaha ntabwo rero nkatwe ubundi abantu bizera idashima batubwira ko uri umuyobozi cyangwa se umuyobozi muri make nuvuga ngo umuyobozi iyo yemeye kwitwa umuyobozi aba yemeye kumugaragwa bivuze ngo rero umuntu uwo nguwo aramutse yishyize muri iyo ntera ari umukuru w'itorero yabahinduye ubuyobozi cyangwa se kwa guca bugufi imana imuhaye kwitwa umuyobozi yaba bihinduze nk'umutegetsi kandi ku mutegetsi bye no kuyobora itorero ry'imana biratandukanye cyane bavandimwe mudukurikire niba hari umuntu waba ufite iyo mitekerereze ni ikibazo ahubwo urugero twasigaye ni umwe ni urwa Yesu Kristo tugomba kugera ikirenge mu cye Pawulo nawe ati yarwanye intambara yo kwizera isigaye bikamba ryo gukiranuka kandi ati nageze ikirenge mu cya Kristo turamugeze gute mugiye mu cyanjye afite kwizera guhagije kandi Pawulo yakoraga byose yabikoraga aciye bugufi Eliya ibyo yakoraga byose yabikoraga aciye bugufi ni urugero rwiza rero kuri twebwe waba wabaye umukuru w'itorero waba uri pasiteri urugero rwose wageramo wibuke ko Yesu yari umunyacyubahiro afite umwanya ukomeye wo mu ijuru ndetse yari mu muremyi birenze kuri ibyo ngibyo wacu afite ububasha bwo kuba yadukuraho twese tukavaho ariko yemera kudusubiza ubugingo binyuze muri we aca bugufi niba hari abantu ufite imitekerereze bagomba kuyihindura bagaca bugufi igihe cyose usanze umuntu yicaye mu mwanya wategereza ko ari uwa ugomba kwicara mu mwanya usanze kuko mu nzu y'imana wakwicara hose ni sawa sawa twe kuvuga ko abayobozi gusa n'abandi basanze n'abantu badafite inshingano mu itore bashobora kukubwira ati urugero terura iriya ntebe uyegeze inyuma iri imajinya ngo ntabwo nkoraho ngo bitamberera nkabuza ahoza buri kuri ibyamubayeho ahoza ngo yakoze ku isanduku yo wite ntabwo yari umutambyi ntabwo yari umutambyi ubu yahise ahaba hari n'abantu rero bitwaza ibyo ngibyo ugasanga wenda ntiyakora n'isuku mu rusengero ngo ajya ngo ibintu by'abadiyakoni ngo ndetse n'umudiyakoni kandi burya ntabwo umudiyakoni ari umukozi we witorewe irabitorewe ubihemberwa cyane rwose n'umukorera ushaka nk'uko nawe wakora ubushake kandi burya igihe Yesu yajya gutuma abakozi cyangwa se intumwa ze 12 ntabwo yavuze ngo uzakora icyo kireke mu mpano zabo barafatanyaga mu gitabo ndasomye mu gitabo cy'ibyo badivatisi uso kuri mwize azi mu mpano ntoya nini iyo zifatanyije nk'uko umubiri ingingo zose zifatanye burya ntabwo ijisho ryakora icyo rikora itabanje yakora n'umubiri batanze urugero rw'akantu umwijima cyangwa se umwijima ni akantu gato ariko karirindwa cyane kurusha ibindi byose kangiritse kugira ngo uzabone undi mwijima uzasimbura wa wundi abari ikibazo bitwaragiye kugira ngo ubone undi muntu uguhereza umwijima urabona abantu bayitanga aha wabyumvise ariko batanze bavuga ngo ni akantu koroheje gato ariko karamutse kabuze umuntu byateza impagarara cyane bishatse kuvuga ikirere bishatse kuvuga ko na rwa wundi ufite impano nto cyangwa se itarano nto akwiriye kuyikoresha kandi n'abakora nabo bakayubaha nk'uko umubiri wose wubahana ni ukuri rero bivuze ngo imirimo yose yo mu itorero irareba irakure ntabwo ari umudiyakoni cyangwa nde ufite uburenganzira bwo kuyikora cyane rwose ni ukuri yakoze Steve Eliya rero araye aho ngaho Ahabu yinjiye mu nzu ibwami mu ngoro Yezebeli ntabwo yari ahari abahanuzi be bicwa yari yabwirwa amakuru Ahabu amutekereje ibyabaye byose Yezebeli azabiranywa n'uburakari arahiga aravuga ati ubugingo bwa Eliya ni ntabuhwanya nubwo abahanuzi banjye babara imana zizabimpore ntabwo avuze ngo imana izabimpore ahubwo imana zizabimpore kuko bizereka imana nyinshi cyane uri kumva Eliya sinzi umuntu wumvishe ibyo biri kuvugwa araza aramwungura mu biro by'abantu ariko ndukira ngo Tomasi kuvuga ngo mu byo bakoraga byose ntabwo ari bazi imana bari bayizi barayikomeye urumva Yezebeli kujya kuvuga ayo magambo imana zizabimpore yavugaga za zindi zateye abahanuzi baba yari kwitwa
Zabu zikuri cyo zikora mu nzira tabazaga tizo mana zabi morale. Eh, bera zizera. Yazizera. Ariko za shetano tena zaba ya. Izo ngizo rwose. Urumva? Erija. Agira ubwoba. Muri ryo joro ryose arakikira cha mu butayu. Wajya ahantu bita ihorewe. Ajya aho hantu ngo hari ubuvumo aba ari mu yigisha. Yisha. Tekereza umuntu wishe abantu 450 ari wenyine. Ari wenyine. Atinye Yezebeli. Yezebeli. Yibagiwe yambaraga yabanye nawe. Kwa kwizera yari afite kuradohoka. Yibagirwa yuko wabimubashishije ari Imana. Tuvuge ngo rero Eliya yavuye muri wa mwambaro w'umwuka w'imbaraga agiye mu mwambaro wanjye nawe uyu munsi wa none ngo abantu badafite kwizera muri bo badafite no kwiringira none ubu Eliya wa wundi wa nyawuntu abandi bose yarageze ariya Eliya w'umwuka yaramaze kwibagirwa Eliya wa wundi wakoze ibitangaza mu mbaraga z'Imana byagenze gute rero uko byagenze rero marayika w'Imana yaraje aramubwira ati urakora iki aha waragenze ute urakora iki aha uzuki ntiyashubije avuze ati ngo nishe abahanuzi baba yari ngo none ngo muri Isirayeli hose ni njye njyenyine ugenza gute ni njye njyenyine umuhanuzi w'Imana uriho ni njye njyenyine nk'uko avuga ati ni njye mukristo njyenyine uriho usigaye abahanuzi b'abari bahize abizera Imana bose barabica none nanjye baragenza ubugingo bwanjye muri make ahangaha ni icyahanzanye ni uguhunga ndi gukiza amagara yayo uziko byagenze Imana yashatse kuvugana na Eliya irangije ngo iraza ubwa mbere haza umuyaga ukomeye cyane umuyaga uragenda ubwa kabiri hakurikiraho umuriri nawe uragenda ubwa gatatu inkuba zirahinda uzicyakurikiyeho ubwa kane ubwa kane Imana yaraje avuga ati no muri Isirayeli ndacyafite abantu ibihumbi birindwi batari bapfukamira abayahari urumva Eliya yarumvise ameze ate mu mutima we asubiye mu mushumi yacu yumva ko nubwo yatekerezaga yuko ari we wenyine uriho wizere Imana kandi akayikiranukira akiriho n'abandi batazwi wari uzi ko mu itorero ry'Imana hari abantu banditswe mu bitabo by'ubugingo ariko nabo batabyizi bataramenyekana bari batazwi n'amakuru y'itorero batazwi n'abayobozi runaka ahubwo bakabazwi n'Imana banditswe mu bitabo by'ubugingo bicaye aho ngaho ndetse tunibuka ko hari abantu basabana n'Imana umunota ku wundi n'isaha ku yindi ariko umaze kutubwira ariyo mpamvu uri umunsi wa none si gifite agahenge biriho banihishwa n'ibyaha bikorera muri iyi si bikorerwa muri iyi si ibihumbi bingahe birindwi icyo ni ukuvuga ngo bene ibimenyetso byose byaje imiyaga umuriri ukabaho imana itarimo nubwo ngo kera cyabaye cya kane imana ikaza ikavugana na Eliya ryari humure yuko ntabwo imana izagenza gute uzayibona yo kuri kumwe nawe mu bintu bigaragara gusa ngo uvuge ngo kuko yari kumwe najya uri kuri Karumeli hahandi narindi Yezebeli arimo kungambanira ntabwo izabana nanjye oya rero uvuze ko nubwo Imana itagaragara hariya mu ngoro kwa Yezebeli Imana akagombye kuba yarahamurindiye rero kiriya gihe marayika w'Imana yabwiye Eliya aramubwira ati zamuka uva aha ngaha ugende wimike Elisa maze abe umuhanuzi mu cyimbo cyawe urumva hari ikintu gitangaje
hari ikintu igitabo cyitwa abahanuzi n'aba nusoma kuri page ya 82 uzasanga ikigisho kivuga ngo urakora iki burya ngo hari abantu bahunga inshingano nkuko byagendekiye uriya Eli yari afite inshingano yo kugenza gute kuzana ivugurura muri Isirayeli burya n'abantu benshi bari bamaze kwihana bitewe n'ibyabereye Karumeli ariko ahunga iyo nshingano bitewe n'uko yari ari kurwango nande na Yezebeli ngo no mu itorero hari abantu bahunga inshingano bitewe n'uko mu itorero ry'Imana harimo abantu babarwanya umuntu bamutoreye inshingano akavuga ati njye ntabwo nshoboye kurwana na kanaka njye ntabwo nshoboye guhangana nabo nangwa se ugasanga abantu Imana yemeye yuko bava aho bari bari kugira ngo bimukire ahandi bitewe n'uko babona yuko aho bazimukira bazahazana impinduka urumva cyangwa se wenda ikemera kubimurira ngo bajye kuzana impinduka ahandi kugira ngo none yongere izamure impano z'abandi zasigingiye kubera aho ngaho bahari nabyo birashoboka nanone nuko meza gusoma muri iki gitabo abahanuzi n'abandi uzabona amagambo avuga ngo mu miryango yose y'Imana si byiza yuko abantu bakomeza gucucika hamwe ngo bakwiye kujya n'ahandi nacyo kibivuga bakagenda bakagenza gute bagatangira umurimo ahantu hari abakuru b'itorero reka mbibande kuko burya ni abantu bakomeye itorero si byiza ko ryagira abakuru b'itorero 10, 15 ahandi hari umwe oya bagomba kujya bakagenza gute bakomeza naho bakakora umurimo nkuko byagendekiye Eliya ni ukuvuga ngo nawe yatanze inshingano kuri nde kuri Elisa aramusimbura byashoboka yuko yaranageze no mu zabukuru ariko burya wari uzi ko yaje kwimurirwa mu ijoro nawe cyane rwose burya ngo Elisa yari umuragizi cyangwa se umushumba ngo burya ni Imana yatoranije Elisa kuko Eliya ntabwo abwize mu ruhare urabyibuka neza amusanga hanaragiriye Eliya asa nk'uri kwitambuka Elisa nk'uri kwirukanka ngo Elisa nawe abonye Eliya yirukansa mwirukaho ati mbabarira nsubire mu rugo mpobere data none Eliya ati se nkugenze nkugize nte hari icyo gutwaye njye urabwira ngo ureke ndakubwiye ngo nkurikire ariko burya nuvuga ngo Imana yari amaze gutegura umutima wa Elisha Eliya amaze kuhagera Imana yari amaze gutegura Elisha ko azakurikira nde bivuze gutyo Eliya amubonye ariko bimusaba gutyo yemera kubana nawe arangije aragenda ngo abakibasa barishimye akurikira nde bivuze ngo rero Imana igihe cyose yagutoranije ahantu kohereje hari hose ushobora gusanga Imana yateguye imitima y'abana bayo bakeneye gukizwa n'ijambo yaguhaye kujya kuvugira aho yego rwose nk'uko yakoresha intumwa za 12 akajya zerekeza ahantu zikagenda zigasanga Imana amaze gutegura imitima yabo bakihana kubera amagambo meza bumvishe kuri ba bandi Imana amaze gutegura imitima yabo rwose bivuze ngo imirimo yacu turimo rero hatema Imana byaba ari imfabusa abakuru turaho baba bari cyangwa se abandi bayobozi b'ibyiciro baba bari badafite Imana ntabwo ni mu bajya mbere kuzana abandi bo hanze byo tubera ikibazo nk'uko uko Elisa rero yakurikiye Eliya yasanze yavuze gutegurwa ahubwo Eliya yari asa nk'utunguwe n'ibyo bintu ko n'umuntu w'umushumba arasize ibyo yarimo arimukanza aramukurikiye ati ndakwinginze mbabarira mbanze njye guhobera data musezere kandi atamuhamagaye umukurikire urumva imbaraga nk'uko kumukora ndakamukora irakora komeza ariko byageze Steve rero nk'uko twatangiye iyi nsanganyamatsiko ati se natwe koko byadushobokera Yakobo yatanze igisubizo nusoma urwandiko Yakobo yanditse igice cya 5 ku murongo wa 17 aravuga ngo dore Eliya nawe yari umuntu maze asaba ko imvura itagwa imyaka 3 n'amezi 6 yose yari umuntu ugenda ute yari umunyabyaha yari umunyantege nke reba yahunze Yezebeli kubera umunyantege nke arahunga atangira gucira ubwoko bw'Abisirayeli iteka avuga yuko ari we muntu wenyine utari wapfukamira bayari Imana imusubiza yuko
uretse gusa no kwipfukamira ahubwo hari nabantu nibihumbi birindwi batari bapfukamira bayari ndetse no kumusoma nangwa se kwisoma umva icyo kintu gitangaje imana imuhaye igihamya simusiga yuko igifite abandi bagaragu bayo bayinambye atariwe wenyine nko kuyivuga nubwo muri isirayeli habaye ubuhenebere bukomeye cyane ariko hari abandi bakomeje kuyibaho indahemuka no mu bihe bigoye ntabwo imana izigira ibirabaye uko byagenda kose nubwo benshi byagaragara ko umubare mwinshi wayivuyeho ariko byagenda kose ntabwo imana izabura abagaragu bayo bayinambaho kandi bivuga nk'ukwiriye nk'ukwiriye ni ukuri ngira ngo ikiganiro twagisubikira ahangaha reka dushyireho umutemere tuzakomeza ubutaha kuko urugendo rwa Irene ni rurerure cyane nyuma ya hariya amaze kongera kuzuzwa izindi mbaraga yatangiye gukora nka Eliya mu mwuka akora n'imbaraga atangira gutoza Elisha ndetse wibuke yuko mu gihe cyabo bari bafite ishuri ry'abana b'abahanuzi byagenze gute Eliya ajya ku ukomeza rwa rugendo ndagera mu ijuru byagenze gute Elisha we kugira ngo yongere akore umurimo wa Eliya ibyo byagenze gute aha reka tubakumbuza badukurikiye ko tuzasesengura neza turebe ukuntu byagenze n'amagambo Eliya na Elisha baganiye mbere yuko batandukana naho banyuze hose mbere yuko basubira ajya kujya mu ijuru na Elisha nawe akora umurimo yakoraga bizagenda gute reka tubakumbuze kandi tubatere amatsiko kandi icyo gihe tuzava imuzi ndetse n'imuzi tuzabumbura igitabo tujya mu ndiba ahasigaye nk'uko bigaragara Eliya yarutaga Elisha mu bukuru tuzareba impanuro yamuhaye ese Elisha yazinambyeho cyangwa se yazitaye inyuma nko kuvuga ngo ni uguta inyuma yawe cyangwa zajyana n'uwamubwiye nicyo tuzaganira aho gutaha reka turebe sinzi rero niba twashyira mutemere tugasenga dushimira mwebwe mukomeza kudukurikira kuri marayika wundi kandi mutahererana ibyo byiza mugende mubisangiza abandi reka rero twambaze imana dusabe ngo twongere imbaraga mu bihe nk'ibi bidasanzwe itubwire badasanzwe reka dusenge imana wera imana data twese turagushimye ko udukunda cyane kandi ko watumye ku ishusho yawe izina ryawe ni iryera uhabwa icyubahiro ni ukuri wafashe ba Eliya ubongera imbaraga zawe bari gukorera mu mbaraga zawe natwe uduhe imbaraga tuwukore mu bidasanzwe tuwugaragaze nk'ukuri uzaturinde kunambukaho uzaduhe kunambaho tukuvure nk'ukuri uhabwa icyubahiro ngaho abadukurikiye ndetse natwe uduhe umugisha wawe ikiruta byose uzaduhembure uhoraho mu izina rya Yesu amen.